Ikaze kuri televiziyo Rwanda Jimmy Gatete. Aya makoze. Umeze neza. Umeze neza. Twishimiye gukorana nawe ikiganiro. Koze. Niba ubyibuka ari hashize igihe kinini ngusaba ikiganiro, ngo dukore online bikanga. Nibyo agaciro cyane kuba twakiriye umunsi. Ya. Ndabyibuka ibyo byoroshe nari kure ibiki ariko bizi kure nabikwemereye ngo ati tuzahura tu. Kugaruka mu Rwanda hari hashize iminsi udaheruka mu Rwanda. U Rwanda by'umwihariko Kigali niho ntekereza ko wageze amahirwe yo gutembera cyane. U Rwanda rusanze gute? Sindatembera ariko uva mu ndege gusa. Mese mbona ko hari impinduka nini cyane. Tubona kera ukiva mu ndege wabonaga utarara ahantu hatoyi, urabonaga ahantu hanini. So umujyi waraguse. Uriki umaze kubona ibintu byiza cyane bitangaje na sinzi ukuntu biguye gusobanura ahubwo wenda dukore igihano nyuma y'iminsi ko ndumva uyu munsi n'ejo nzatembera nari kubwira ibyo nabonye neza ariko ibyo bimaze kubona ibintu bishimishije cyane byiza cyane intambwe uyu munsi turi gukorana ikiganiro ariko ndi umwe mu bantu bagize amahirwe yo kubona ukina mu kibuga ndumwe mu bantu bagize amahirwe yo kwandika mu makayi ariho ifoto ya Jimmy Gatete niyo mpamvu nifuje ko twasubira mu bihe hari nk'abana bakibyiruka uyu munsi batazi Jimmy Gatete akiri mu kibuga ariko gena nagize amahirwe yo kubarukina abace mu ekipe nka Mukura Victory Sport Rayon Sport Apel Football Club navuga ngo ni za club nyine n'ubundi nini z'ubukombe umupira w'amaguru w'u Rwanda dusubize muri biriya bihe Jimmy Gatete wakiriye agiye gukina umupira w'amaguru ubuzima yabagaho ukuntu byabaga bimeze ibazo kiri cyane sinzi cyose kuvuga byose kubivuga neza ariko benda kamvuga ko mbyumvise ariko simba duhuje ko mbyumva uva n'ugendo rurerure imyaka myinshi nakiye mukura nakinyemo umwaka umwe ko nagize ibihe byiza yaramenyereje Ya, sinzi nta byinshi nabivuga ko mbona nta kintu mwaka umwe. Mwanza muri Rayon Sport, naho ugira mu bihe byiza cyane, ikipe nange mwumva mwaka wanjye wa kabiri muri shampiyona y'ikipe ikomeye. Twari ibikombe bitandukanye, sekafa, shampiyona, makupe. Wari uvuze ku ikipe ya Rayon Sport, ni ibihe bihutajya wibagirwa wagiriye mu ikipe ya Rayon Sport? Kame mu muntu buriya yibuka ibihe byiza. Ibihe byiza muri Rayon Sport hari sekafa hari kompetisiyo twakiriye hari mashi twakinye na Maniema y'i Burundi ndetse mu bitego bibiri yari mu mwaka wa kabiri nk'iyo kompetisiyo ariko yari ikipe ikomeye Rayon Sport ubwo yo kwikinamo yari ikipe ikomeye ku buryo ujya mu kibuga muri Rayon Sport umwanya wose baragusimbura kandi ushobora kutazabona undi mwanya so harimo kompetisiyo ikomeye ituma umuntu azamuka yitwara neza so izo matchi nizo navuga hari sekafi kumwe twatwaye bwa mbere ikipe yo mu Rwanda hari izo kompetisiyo mwivanye hanze biriya bihe byari bihe bidasanzwe ndabyibuka nari nkiri muto twari dutuye ari hafi y'ikibuga cy'indege ariko ndabyibuka mumanuka ku kibuga cy'indege ikintu byari bimeze 97 December 97 so ubundi hari nka match ya derby Rayon Sport APR ni muri Rayon Sport dukiye na APR buri gihe wasanga natsinze APR ibitego bitatu genyine bibiri genyine twese nka bitaru nkatsinamo bibiri kimwe zero so na hari ibya hari ibyo biza ku gihe cyo genda muri Rayon Sport ase wa mugani gukinira Rayon Sport utsinda APR ukava muri nono muri Rayon Sport ukajya muri APR ugatsinda Rayon Sport ya niho bishimishije niho kenshi ubwo nawe n'abafana bakunda kunyibukira kumva icyo gihe ibyo bihe byaba twakoze turi muri Rayon Sport ntabwo birengera kuba ariko navuga so noneho ngiye muri APR byahise bibabaye kontrere urabyumva niho dutangira gutsinda APR nako Rayon Sport nta kwakundi nyine so twatsindaga Rayon Sport uko dushaka turi muri APR 2-0 3 makupe yose twari yatwaraga so urumva amakipe yagiriye mu bihe byiza cyane abafana babo
gashaka kuva mu mitwe yabo nari sport na periodo twatwaye mu sekafa yes mu sekafa ebyiri ese buri muri kiragiye mwakinaga ni urumva nkuko sekafa hakurya muri Rayon sekafa muri APR football club nka rutayizamu warutangiye kuvugwa uririmbwa ariko kandi koko no mu kibuga ukora akazi gakomeye kuko watsindaga ibitego kiragiye ni nk'iki kintu babahembaga uyu munsi twumva ngo bazamuye prime twagize ibihe bya babogota yacankanya bugogo bakamuha godion wowe mu bihe byawe ni nibihe bintu bijya biromarika mu mutwe wawe wagiye ubona kobera ko bakinyo gatsinda nka adversaire cyangwa ugatanga intsinzi Yeah, that's the premise. Zari zihani. Harakano huna mugira abantu. Amafaranga ntiyari menshi cyane ariko yarafite akamaro nayo cyo giye niko nibaza. Yari ari amafaranga meza kandi twarayabonaga. Rayon Sport ahubwo igiye cyabo. Amafaranga menshi yavaga muri Rayon Sport muri committee. Ahubwo yavaga mu bafana. So giyewe ku giti cyanjye sinzi ko ari umushahara nawo koragaho. Kuri antre mukusaba fana baraza bakabari nakiragiye barabahaga uyu munsi tubona bafana bajugunyira yaragabanutse nabwo ari nkambira aho yaragabanutse uri nkambere kera bafana ba barakunda bakunda gukira barana natanga sibarishi bakanatanga ase Jimmy ugiye duka kuri antre buri munsi ntaburaga umufana zakakwihera iki Kinyoroka hari cyo cyashimishaga kera muri Rayon Sport nuko shaka kubona umuntu ntabwo ari kugusuzugura ku muntu nk'umukobwa no umushoferi w'amabisi umukonvoyer kumenyesha aguhaye amafaranga ugashaka kuyanga ufite none ubyihorere kubyo umutari ibintu biri akuwe aguhaye n'umutima yishimye ukayafata gusa nka kimwe nubwo tubaga ari menshi yakuyera amafaranga meza twayabonaga ntabwo yari menshi cyane ko Ese muri shampiyona y'u Rwanda rekirtoma ya mbere wabonye uvuga ngo ni nyinshi na Saleri ya mbere wabonye nyinshi nangahe muri Rayon Sport nabonye rekirtoma ya Emilio Dessa amafaranga menshi 97 yari menshi amafaranga menshi so nibyo nakubwiraga Rayon Sport na wonye rekirtoma Saleri twahembaga ari 35,000 ibihumbi 35,000 ariko ayo mafaranga sinzi ko ari umukigiye ku giti cyanjye ntayo n'amafaranga ntabikaga amafaranga naburaga buri imyitozo buri nyuma ya match yarutaga ayo mafaranga ariko ubundi nirihe banga wakoreshaga ku buryo match uyikina ukayibonamo igitego match ukayitsinda ukagira performance nziza mu kibuga nitara gusa imyitozo yes nitara ni imyitozo ni discipline nta kindi kitari nta rindi banga nari muri hari ni ibyo byogene nta kindi gusa ni ukwishyira no mu mutwe kuba hari icyo ushaka kugeraho gihe buri gihe numvaga uko je myitozo amakurikizo avuga ati ngomba kurenzaho uko nari meze ejo nimba ari speed hari izi za speed ngomba kuzikora 100% nimba ari sautier nimba ari gushota mu izamu nimba ari gusimbuka byose ngomba kubikora ku buryo ntahanzi ko nakoze ikintu kuri ejo ku buryo n'umukinnyi mugenzi wavuga ati imeze neza akabose bakabibona so kandi twari dufite ikipe twebwe iyo nkunda kubwira abantu na mahirwe n'umwe nda muntu yagize kuri atata natera imbere harimo kompetisite bo ushobora gufata abakinnyi hafi 20 wenda abakinnyi wa 30 batangiza aba mbere 11 ugashamwa abandi bose bagakira bagatsinda so kuba muri kuri 11 babanza ntabwo ari buri munsi wavuga ati ndajyamo yego wabuguze warabusha kubona aba mbere ariko ntago wabuze ko match kuri kiye nubwo watsize ntago wabuze kuza kwisubiramo so ni byo bya nta kindi ni mu mutwe gusa ni kumenya icyo uje gukora ugati iyi match iyi mbonye match ngomba kwitwara neza match kuri kiye nuko match ugiye nuko so ni iyo ubyishyize mu mutwe ibyo bintu nta kibuza ntabwo ari ibintu byiza ukora ugeraho hari igihe umukinnyi by'umwihariko kumuhataka umuntu ushaka ibitego avuga ati pueforo yanjye ni iyi ngiyi wowe pueforo yawe ahantu nyine wabaga wizeye ku buryo wanakoreshaga icyo gice imyitozo myinshi ushaka igitego no mu myitozo pueforo yawe yari iyihe buriya rero umupira imyitozo ni niyo ya mbere okay ariko nyuma y'imyitozo umva akazi kawe ni nk'akazi kandi nubwo uri mu rugo ugomba kubitekerezaho ushobora kureba amacu y'abandi bakinnyi nyine bakina uburyo yatsinda uriya
nawe ukageza ku kwibutwa utuntu cyangwa ukanaduhindura kugira ushobora kugera ku bintu byiza. So imyitozo nayikoraga uko bayiduhaye ariko ngashingereza utwange rero. So ujye ucenga, ujye uhagarara, ibyo ati iyo umaze kumukina uvuga ati njyewe ndi umuwataka. Uyu muwataka agomba kumera nk'umujura. Iyo kuvuga ko ukuntu kuvuga ikintu kuvuga kina ureba inyuma, ureba umuzama ahagaze, ureba adversaire ahagaze, ku buryo umupira ugiye hariya ibintu ugomba kwishyira mu mutwe. Umupira uri hariya kenshi biba bikorwa. Umupira uri hariya umuzamu nawe ari deplace bazaha. Ku buryo niyo wawuma ushobora gutya ndawutera direct kwanze ku muzamu atarahagera. So n'ibyo ubundi ugomba gutekereza. Bivuze ngo wakinaga ufite umwidor, hari umukinnyi mpuzamahanga wajyaga wiba utuntu tumwe na tumwe. Umwidor wanjye yari Leonardo, Ronaldo Phenomen. Kiriya gihe ni nawe umukinnyi wanjye w'ibihe byose. None ko byari bigoye kiriya gihe, uyu munsi dufite smartphone, nshobora kujyaho nkafungura kuri YouTube nkabona ibintu umuntu akora. Ntabwo byari bigoye kubona kiriya gihe kugira ngo upfe kwibona ayo macenga y'ikintu gutegereza televiziyo. Gutegereza televiziyo ariko umuntu yarazibonaga, karatirise yarabyerekanaga, n'ibi naho nyine wahuriraga nabyo. Byari byoroshe ariko umuntu yarabibonaga. Machi, kumurikira, shampiyona iki, umuntu yarabibonaga. Ubu biroroshe ariko naba wenda haba hari iki gihe bakongera gukora byinshi petete niko urabivuga ariko uba urakinnye, ubaye mwiza mu Rwanda, ubwo sinari ninjira muri national team, ubu uragiye urasohotse ukinnye hanze, ugiye mu makipe nka St George, navuga ngo wese ube umukinnyi mpuzamahanga. Kwinjira muri iriya stage no gushobora gukontrola ibyo bintu, yo femu, ibyo bintu wabitwaye gute? Waje gusohoka gute mu Rwanda ukagera hanze y'u Rwanda ukaba umukinnyi mpuzamahanga? Nibaza ko hari amateka utazi kandi benshi ntabwo bayazi. Nuko usimbukiye kuri St George, ubugiye nagiye Burayi kera, nagiye Burayi 98, ngaruka 2002. So ntabwo nagize ibihe byiza, imvune iki. So nakinnye amakipe abiri matoyi, troisieme division muri Portugal no muri Hollande. So nibwo naje kugaruka nyuma njya muri APR. So muri APR nagiye muri South Africa, nagiye muri Sena, muri Ethiopia wabivuze. So femu rero, femu ni ikintu kigoye kandi kinoroshe. Bisaba ariko wenda uburere bw'umuntu yakuriye muri famiye, aho waciye hose, ibintu nk'ibyo. Ariko rero nawe rero ugahitamo, kuko umuntu wese ubuzima bwose iyo yitwaye nabi kwitwara nabi ibindi bintu uba wahisemo. Ahantu hose uba wiga, utariza, ahantu hose ubura n'ibintu byiza n'ibibi, tuba tubizi kuva tuvuga. Hari umuntu uvuga ati uwo muntu ushobora ngo mu izoga zaramunaniye kuzireka, ushaka kuzireka itabi kurenda gushaka kwireka. Sinjye simbyumva, iyo nshaka kureka ikintu ndakireka ako kanya, ndabyuka nkakireka. Mbese ni mu mutwe ya femi, ni ibintu byiza ko ni ibintu utakwitwaza ngo ukore ibindi bintu bitafite akamaro cyangwa bitari byiza. So nta ngenguma ndi wa wundi, ntacyo bimpindura, ntacyo binyongereza. Ikintu binyongereza ni uko gusa uwo ushobora kuba umuntu ukanyubaha, ukanyishimira, ariko nguma ndi wa wundi. Ubwo urazengurutse ko hanze, uragarutse mu Rwanda, ubwo duhise twinjira no muri ekipe nasiyonali. Amavubi, iyo umuntu avuze Amavubi, twebwe uyu munsi umuntu yumva Jimmy Gatete. Uyu umuntu avuze Amavubi wumva iki? Avuze ibintu byinshi, avuze ibintu byinshi. Umuntu yagiyemo ibintu byiza, amateka, abantu bakibukaho, sinzi none muri minsi urabibona. Twagize ibihe byiza buri kiriya gihe, kujya muri kano bwa mbere, amamaci akomeye twagiye dukina, toroshe gutsinda ibihugu bikomeye nka za Ghana, n'Ubugande kiriya gihe cyari ikipe iri hejuru, bafite abakinnyi beza, bari hejuru yacu. Urebye ugiye mu mibare, mu mpapuro, bari hejuru yacu. Sinzi icyo nabivugaho, sinzi detaye naguha kugira ngo nkwereke ko ari ibintu bitari byoroshe ariko byari byashobokaga. Biragoye kubisobanura mu gihe gitoya twaganira.
ariko nanjye ubwanjye nicaye filime igaruka mu maso yanjye hari igihe nibuka ko abantu baraye kuri stade amahoro bategereje amavubi ngo agaruke mu Rwanda avuye mu gihugu cya Uganda uwo munsi Jimmy Gatete bararirimba Jimmy Gatete baramuterura iyo subiye inyuma gatekereza by'umwihariko match ya Uganda ni match wakomerekeyemo ni match navuga ngo yabaye amateka ku banyarwanda kuri wowe ugaruriye ya match ntekereza ko nawe hari giye wicara ufite umwanya bigasa nk'ibigaruka nka filme mu maso ya umenye ibyo utekereza kandi nka filme mwakinaga yari filme kumwe mubona gusa mwawe ibyo mu kibuga ariko ntimwamenye ibyabaye imbere kuva tugize ibugande ntago wadufashe neza muhanda n'icyo mu nabyumva muhanda wakuva kuzagira kuri stade bada utinje muhanda ifunze nabo bari bitabiriye ya mukino ari benshi kugira kuri stade ibintu bakoraga nyine two gutesha amakipe umutwe ariko ntabwo byatuje kuguma muri mukino tubitwara neza ya iriya match mu minsi ishize mu kiganiro dukora cyitwa kick off twagize ibihe tugarura bya bihe ayo mashusho yose ku bw'amahirwe RBL yabitse none yashaka kuzambwira nyaguhe n'aya match yose aracyahari turi gukora ziriya match abantu batanga ibitekerezo hari umuntu atubwiye ati buriya Jimmy yagiraga muganga bagendanaga ahantu hose wari ufite muganga cyangwa ibintu byo gukoresha juju waba ubyumva unabyemera byarigeze binabivaho muri equipe nationale batubwiye ko hari umuganga aturutse i Burundi arambuka baranamujyana nuko hari igihe nyirabiro urabibaza ariko uwo muntu sinamukubaza ngo umumbwire nibaza ko atari urumva byumvikana ibyo bintu uburyo umuntu amujyana no hanze kabisa mba baramutegeye aturuka i Burundi ni bwanje aya sinibaza bo urabona hari ibintu navuga wenda ukoze ibintu abandi bantu wenda bataragiraho abantu bahita bibaza ibyo ari byo bigenda gute ubu munsi harandi bavuga ko ari ikivejuru ko ari itsinda ibitago byinshi ntabwo ari bwambere ntangiye gutsinda yego nuko nari nsinze wenda Uganda yari imaze igihe idutsinda cyane wenda ugatsinda Ghana tukigeze dutsinda icyo gihe ariko bakibagira ko umuntu nawe yagiye azamuka ntabwo ari bwambere nsinze ikibaye mu match international ntabwo ari bwambere kubyifatanya bagahita batekereza ibindi bintu wowe ntabwo wabyumvise nawe ndabizi n'umunsi niba akibivuga abantu barabimbaza barabimbaza ko nta reka nguhe urugero njyewe ni urugero nkunda guha abantu kubera ko mbizemo bivuga icyo gihe njyewe ninjira muri Mukura match yanjye ya mbere yari match ya Mikari twakina na Etincelles Gisenyi sinashaka kubambaza ko numvaga mfite ubwoba muri Premier Division hari na champion nyuma yaho kuva niyo nkura nko muri za November 94 muri December habaye tuno hano ikipe z'i Bugande haje Kisisi na Vila kina makipe hano wakinye na Kisisi ekipe ikomeye yani match ya muri stade regional match ya mbere nyine muri stade natsinze Kisisi bitego bibiri ntabwo nigeze abantu sinigeze abantu bavuga ibintu nk'ibyo so urumva ko bigenda bigenda bikura bigaruka so abantu bashobora niho bahera bavuga ariko na nubwo nabaye nsindi abana banzi mu ishuri muri quartier natsindaga ntabwo byari ibintu bishasha gusa nuko gusa bikoze imbere y'abandi ariko nabivuga so ibyananiye abandi ngiye nkabikora bahita bashakisha rero kubera iki yabigenda gute bigenze gute njya n'ubu abantu bavuga ibintu bashaka gufatanya ibintu ngo match ya Nigeria byageze ntabwo ari byo na gatoya bajya jira vuye South Africa ndara mu hoteli hano bukeye banjyana mu Kinigi akusha kumva abanyamakuru aravuga ibintu kibaze uyu muntu ibintu yabikuye njya mu Kinigi tuva mu Kinigi turagaruka ngo yagiye i Burundi yagize ibiki yohani ari kudaha gushaka kubifatanya ni match ya Ghana hari akabazo ntabwo nari nishimiye ku bintu bimeze ibintu ukabivuga ntibabikemure ngiye mpitamo kuvuga ati ntabwo nzakina ntabwo nari gukina y'amaci ya Ghana imana mu kudakina ngo ati njyewe n'inguma hano bara nshobora gukina kandi nkababara gukomeza gukora ibintu utishimye bateka ngiye ngira ibintu bivuyemo kompletire
yezi Burundi ko ibintu bizaguhindura isura rero mbangomba kugaruka ntabwo nifite gahunda agiye gukina iriya match ndabikubwiye solo umva haba babimbwira ko mvi Burundi nkata haje kwa gatatu ufite match ku cyumweru kora kana so bagafatanya ibyo bintu Burundi yagiye gutembera buri gihe yavukiye ifite ishuti iziki je no kwashakira umugeni so ana nibyo nako ntacyo nabikoraho nakundi nakoraho ni cyane ariko ubundi nka ziriya matches za qualification ya kane harimo nka match ya Arena Return ya Uganda wowe ku giti cyane nko wavuze uti nakoraga imyitozo irenze y'umutoza yaduhaye ni match witeguye gute kuko kugira ngo utsinde amplice ukomereke kuzirike bandage mu gahanga ugaruke mu kibuga ariko n'undi wa mutwe bakomerekeje uba ari utsindisha igitego biba bisaba concentration iri hejuru cyane zira match wari waziteguye gute wari umeze gute mu kibuga wari umeze gute nibimubwira urumva kazi kose ubukora yero umupira ndabafite objective nshaka kuzakora nareva uzakira ku Afrika nareva no ku Dimonde nubwo ubona ko bidashoboka ana ku Afrika ntawo bishye ntawo bitekereza cyane cyane yimo cyaho cyaho cyakivuye kiriya gihe umvaga dimwe zakira ku Afrika ibyo nabibwiraga abantu ntabwo ariko yose wabwiye abantu batekereza ibindi sara ko duvaga nzari kintu rimwe nzabikira nibyo abantu kuri ku dreaminga ntabwo ari kibazo bose bara dreaminga kandi bikaba akiyo bibaye rero nibwo bazana ibyo bintu so gero narakoraga imyitozo hagira gute sizige ncike intege uyu na parkour iki kujya muri kane ibyo nakize ya match abiri gusa zindi match zo makinye zindi ari kuri bench cyo gihe cyose pako ntashoboye gusaba vuka ngo tsara bakiri bo hanze akabagerageza bikanga so ufite undi muntu abafana cyane dufite umuntu ahubwo dukore ibintu byiza kuki mutamukoresha mwe chance kunyinjiza ziriya match nuko ati twaragirageje abandi biranga reka nawe tumure reka tumushimo nawe tubere mbuye ryanzwe ariko nubwo nta kinagara ngo giye ni nkina ndaziko ndatsinda mwese ndabarusha ntabwo ari kushaka kwime ndazi kumva arusha ndabibona nkora di finance kandi nari maze igihe niyo ndakubwira nari mfite experience kurusha nabo bakiri bavuye iburayi kuva icyenda na gatanu nari maze gukina match international icyenda na gatandatu na Rayon Sport kombe byo hanze icyenda n'umunani competition nari maze kuva iburayi agaciye iburayi hari ikintu uba utagifite ari complice utagifite hari confiance uba umaze kugira so nibaza ko byatumye bitwara neza ko nagiye nca muri utu tuntu ibyo bintu bitandukanye ariko wevariwe uzamuka muri kariyeri yawe wazamutse uri mu wataka cyangwa byaje nko guhinduka nyuma iri kuva nakinaga milieu offensif mu wataka cyangwa ku mpande ama ngeze muri mukura nakitangiye nkira hagati dimwe na mwe kanyisha imbere yo bataka babuze bavunitse bafite amakadi ibintu nkabiri so ariko bigira ahantu nanjye numashaka mu wataka so ngeze muri Rayon Sports mpindura mu wataka nakira ku mpande nyine no kuyatake so indi muri sport akira ku mpande hari match muzana zibona ariko ugasanga wataka umwe ntago ameze neza bashize hariya ibintu nkabi baraduhinduranya ariko nabashaka kukira hariya amaherezo nza kuguma hariya nyine kubona itike ku Rwanda muri kane ni ikintu abantu baserebuye n'ubu tukigenderaho tugitegereje kubona iriya tike hari byaba byaraguhindurira ubuzima gutsinda gufasha amavubi gutsinda ziriya match no kubona itike yo kujya muri Afcon ubuzima sinzi iyo ushaka kuvuga nshobora gukora ikintu none aha nk'achieving ikintu nkafasha nka group y'abantu bika byahita bikanshyira nko ku indi level par exemple ku indi equipe cyangwa na n'igihugu bakaba hari ikintu bakugororera hari ikintu baguha abafana se abakunze umupira amaguru mbese ukabona nk'ubuzima burahindutse bwawe par raporo yuko wari umeze mbere yo kugera kuri kiriya kintu bo hari ubuzima bagenda n'amahigwe ntabwo nabonye ikipe yo hanze icyo gihe ntabwo ngiye South Africa yaje mu nyuma ariko gatatu bibiri na gatanu ubwo nabonye kujya hanze n'amakipe yo hanze nabonye ikindi na ntabwo navuga ko nta bintu byinshi twashoboye kubona byari bihari rwose baduhaye ibintu bingana nta bintu byinshi twabonye bifatika kiriya gihe ni iki kintu babahaye
no kubashimira nk'ishimwe ya baduhaye emi duva hari zindi pe baduhaye imbere ko duva baduhaye emi ya kalifikasiyo ya nuko nibyo akomozaga mu kanyu ravuga kuti byageraga igihe nkaza mu kibuga kuko abandi bose bagerageje byanze itikirabonetse abantu bose batekerezaga ko tujye guhita tubona Jimmy Gatete mu gikombe cy'Afrika etwa kubona nibyo ndo kubwira hari umutoza cyangwa abafatanya bose mu gutegura bafatwa babona ibintu gushakisha kumva kufutuza nabandi fotugira gute uya kwa kinyamu Rwanda ubintu n'umuntu so ugasanga bituma abantu nibyo atwe ntashobora kwa mutitire muri kibasora cyagiye kandi so ariko ntago byari bizu mwezo twara abantu muri kandi bamaze kubikorera ta kuzagusha ku ruhande so ntago ari byiza iki kibazo ndabyishimira ibabwira ntago wabyishimiye ibabwira barabize iki kibazo ngiye kukikubaza niba akinsubiza urakinsubiza niba utakinsubiza aho nibyo bari bimwe mu bintu byatumye uhita wumva ubaye degute no mupira amaguru Rwanda ufashije abantu babonye tike nawe ni umwanya mwiza kujya mu gikombe cy'Afrika cyangwa igikombe cy'isi ni umwanya w'umukinnyi kugira ngo yigaragaze ni nukwikorera marketing mu buryo bumwe cyangwa ubundi ibyo byose urabikoze ugeze kuri wa mwanga aho hahandi ugiye kugaragarira kuri spotlight ubaye decoupe urasigaye bona birakurakaza ariko nyuma ukabitekerezaho ugasanga wenda nawe ntago barafite ubwo bushobozi wenda baribeshe so bibaho nta ko nyuma yaho bizurakomeza ubuzima nakindi ntago biri mu bintu byatumye ubuye nervant nagatu nakusisakomeje nyina kweje nyina ibyo byawe muri 2003 2004 ko nakomeje nyina n'ubazo byakomeje biba ariko nakomeje nyina nyine tuma muri ako kavuyo aho bihuriye nge nari mu buzima bwanjye nakindi nakomeje mu buzima bwanjye nakindi twabonye Jimmy Gatete tujya ku byapa ku makayi twayanditsemo kira gihe hari kintu wabyungukiyemo ya bara ibyo bihe biraba birarangira buri munsi nubwo uvuga uti mitangazamakuru rimwe bitiranye ibintu ariko buryo uko byamera kose iyo bagiye gutanga urugero batanga Jimmy Gatete uza guhita usohoka umaze kuva mu mupira amaguru Rwanda ubuzima waje gukomeza bwari ubuzima bwibanda gusa kuri famiye cyangwa waje kwinjira wenda no muri gahunda zo kuba umutoza ku buryo hari igihe twaza kubona winjiye muri kariyeri yo kuba umutoza nyuma yaho hari igihe uba ikintu ubamo wumva ubona ko wagikora ubona ko ugishoboye ariko akazi ibintu bituma ubona ko bitashoboka cyangwa maze kugira rero hanze uko byabona ko bitagishoboka amahirwe araza njya kubyigira ibyo butoza maze kubyigira ntagomba gukomeza so mugomba gukomeza federasiyo yagomba hinduka abantu minisiteri hahinduka abantu niyo bagomba kubimfashamo uwuje tegereza nyuma mbona ntibyabinditse bituma bivamo gutyo bivuze ngo ubu nta gahunda ugifite yo gukomeza karere yo gutoza ubundi bubidi buzima ntabwo nabisubiramo kandi umva naba ntangiye ntize si ikibazo gutangira ibintu utinzeho gato washobora no gukora ukagera kure nta kibazo ariko nibaza ko natakaje umwanya niko nabivuga none kuri inshuro wabonanye na His Excellence twarabibonaga mu mafoto umusibejo niba ntibeshye mbere ntibishobora kuba mushobora kuba mwaraganiriye ku buryo bishobora kongera kubustinga akantu k'aka enerije kuri Gatete ku buryo twamubona agarutse muri uyu mupira w'amaguru w'u Rwanda ushobora kubigarukamo ariko hano uburyo butoze ubusinzi uburyo nabigaruka ushobora kuba umutekinisiye ubusinzi ntacyo turabivuganaho ariko ntawamenya nibyo hagiye hahindagurika abayobozi ku buryo byatumye na ya kariyeri washakaga kwinjiramo y'ubutoza usa n'ucitse intege byo gushakira ahandi ubuzima uyu munsi uramutse wakiriye telefone igusaba kugaruka mu Rwanda swati muri federasiyo cyangwa se muri minisiteri ya sport ahana hariho hose yahuriranye n'umupira w'amaguru w'u Rwanda Gatete Jimmy yakwitaba karamu yakaza agatanga umusanzu we bitewe n'ibyo aribyo nabikora ikibazo ariko ubundi wowe urebye ubona ari hano ushobora kujya
ushingiye kuri ukariyeri wagize na n'ubumenyi ufite niho hano ba wumva ushobora kuza wifashishijwe ushobora gutanga imbaraga zawe amaraso ya nibaza nakintu mbona nabikugiraho ubu kuko nagiye sinda ndacyabitekerezaho niki nashobora niki nakora iki niwe myanya ni ibintu nk'ibyo so numva nacyo nabikugira ko nago ubu ntago nagaruka umwimbiye umuntu nabo binsabye umuntu umuntu ntago nagaruka ubu none nkubwiye ngo guma hano mu Rwanda dukore ariko nzi ko zagaruka ijya nikigera bishobora kuba neje ngo uyexe ubunona n'ucyuse kuvuga ubunona ntago byashoboka ariko iyo nshobora kugaruka Turumva ko ari ibintu nejo birashoboka ariko urabitekereza uranabiteganya urabyumva ijana ku ijana birashoboka ariko gusa ntabwo ndabatayari bisaba kwimuka kugira gute hari ibyo wanakora ugenda ugaruka nta kibazo ariko hari ibindi bintu ngendimo bitashobokera ko natanza uyu munsi cyangwa ejo ariko ushaka kwereka ko nagaruka ubushake burahari bajya bavuga ngo Jimmy Gatete ariko yazatubyariye Jimmy Gatete wundi hari umusore waba ufite wabona ko ndi umupira w'amaguru nta musore nta muhungu ufite ufite abakobwa gusa bakunda football se ntabwo bari muri football ahubwo bari muri tennis ahubwo dushakire Jimmy Gatete rero junior nibaza bikora muri tennis nabo mu bitegeye umusiri imbere iyo nk'umubyeyi wabaye umukinnyi w'umupira w'amaguru bishoboke ko abakobwa babo baba inyuma cyane tujya tubona ubuhamya bwa ba Selena papa wabo n'umwe mu bantu wabankuraje cyane kugira ngo babikunde abakobwa babo bashobora kuzavamo abakinnyi bakomeye ba tennis uko babona cyane bari mu nzira nziza kuba aba hafi Burayi biratandukanye nino kubera ko hari n'abakozi bahaba niwe byose niwe byikorera uba muri ku bantu hose hantu hose uba muri kumwe uravuga uti si uyu munsi sejo ariko urabitekereza ku isanisa ushobora kuza mu mupira w'amaguru w'u Rwanda ukagira itafari ryawe ushyiraho ariko nubwo uhuze mu kazi kawe ka buri munsi ubamo hariya utanabona wenda n'umwanya wo gukurikirana bishoboke gukurikirana umupira w'amaguru w'u Rwanda ubona ari iyihe nama watanga kugira ngo umupira w'amaguru usubire ahandi ku gasongero wari uri ku buryo hari nawe watubwiye uti Rayon Sport kugira ngo ubone umwanya wo kubanza muri 11 byasabaga gukora ndetse no guhozaho niki kintu nakaye kaburu ubona kafungwa kugira ngo twongere tubone amavubi atanga ibyishimo abantu basubire kuri stade kwakira abandi ba Jimmy Gatete ba Petit Frere barare ku kibuga cy'indege bakire Rayon Sport ivuye kuzana Seka Fivanye hanze kuko ni ibintu dukumbuye nibyo icyo kibazo ariko kirabuye gusubiza kubera ngiye ntago nta sinzi aho bipfira sinzi nimba federasiyo na misiteri hari ibyiza bakora baha abakinnyi kwira bashobora kwitwara neza akaba ari ikibazo ari abakinnyi sinzi niba abakinnyi ikibazo bafitiye ari kubera batabona ibikenewe biriya bitwara neza so niyo mpamvu nta si muri kino gusubiza kuko nta nyishura bibonera ndagushimiye cyane ku kiganiro cyiza waduhaye ariko ngenzi ishima cyane wagarutse mu mupira w'amaguru w'u Rwanda nzawugarukamo nuko gusa ntazi ryari n'ubunyo nzabigarukamo ko nzabigarukamo ndaje ndabishaka nanjye ndebe ko hari icyo nafasha ariko nibura hari abantu bari muri siporo y'u Rwanda batangiye kuganiriza abakuri hafi muri kuganira connection oya ntawe turaganira ikintu kizwi ni nk'ibi ngibi tubisabyo hejuru ntabwo murajya deep